Agira aragenda ngo hajya bya bindi ahandi bagendaga mu nguduka bagiye ngo niba ari ngo rwo ushaka nk'amafaranga. Ngo ntibarihe ngo ni Dar es Salaam da. Dar es Salaam siko kari muri wese. Ibyo kuri muri wese. Wagiye Dar es Salaam agira aca ageze Nyabusororo, ndabonye iki kintu ngarakizaniye ngo nje ndagitekaho. Awa. None Nabuze n'icupa murahangayitse. Mugore mbega my name is Agiseni Tugu. Macupa. I am a dog. Harya ntuzi ko wigeze no kotsa igiceri mwa? Gikeri. Ukanahima nagiye kugira nagiye guhiga abantu. Ubu kwanyumiye mu ntoki. Wajya guhiga iwanyu mata nanjye buretse. Ariko bi nkaho umuntu ni umugabo koko. Ako nawe ugeraga yakurenze. Nk'uko muri fashe uteka n'umugore atariyo. Nuya ukunda ujya. None Nta kibazo nyine. Ariko kukurura ibiryo byanjye kubirebamo icyo wabihata. Kandi ibyo ni ibyo umugore wawe akuzizana. Ariko njyewe uranyoberaza. Ubu se. Ibyo ni ibyo umugore wawe akuzizaga. Umugore wanjye se uri ko ntaye agatabwa muri Nanjye yombi. Kakwite ngo nguriye imbwa ugasanga uruko umuhondagura. Imbwa. Noneho njyewe uba ndi imbwa. Nibuka igihe tukiri abasore. Kiri abasore. Igihe twari tukiri abasore. Ariko rero mbere y'uko usoma ubunyobwa ntabwo wabigira. Ewana twizere ko kabisa muri kubireba n'iki n'iki ibintu byo guteka se ibi kibazo gikomeye hariya gushira. Dukomeye. Sasa kandi turagiye. Ewana twizere ko kabisa muri kubireba n'iki n'iki ibintu byo guteka se ibi kibazo Sasa kandi turageze. Utuntu vuba vuba vuba. Yari izi. Ngo ni cyane ngo ni ibinyabazungu. Yasize ingana. Eh? Yasize ingana. Yego, umutwaro ugushyiriyemo rwose. Iye. I'm very happy. I'm very happy. Ntabwo niye. Niyo kubwira ngo uri imbwa cyane. Imbwa sha. Uri imbwa cyane. Iye. Utuntu vuba vuba vuba. Yari izi. Ngo ni cyane rumwe ngo ni ibinyabazungu. Yasize ingana. Eh? Yasize ingana. Yego, umutwaro ugushyiriyemo rwose. Iye. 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 I'm very happy. Wowe. I'm very good. Ntabwo nagize. Niyo kubwira ngo uyimbwa cyane. Imbwa sha. Imbwa cyane. 200 bangahe? Oya, 200. 200 usigara kamari. Wagize se? 200 natugakima. Bake bake. Murashyiramo undi mazi menshi. Kuko rero bidafashe. Sukamo nyine. I'm very happy bihemu wagahwera wera we. Shyira uruhande rumwe. Wera wera we. I'm very happy wera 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 we. Rero ntabwo nkubwira. Narose nari iwawe. Ayi ndagiye. Kandi iyo narose ndi kubona aribyo narose mwahaye we mwanahabwa Narose ibi mushyiramo andi mazi. Nuko mitete mbikiye kubimenye. icyubahiro Mana. Iyo narose nari kwa bihemu. Narose ntorabura miliyoni. Narose nari kwa bihemu. Ese isafuriya mugiye kuyuzuza? Kwa bidasa nk'umutuku se? Akasha. Mugabo bidasa nk'umutuku. Ariko ibyana byo mu mujyi byayihereje mwa ubu ukuntu bisa mwa. Narose nari kwa bihemu. Ari ndagire. Nari intogi wowe zirimo n'ubunyobwa n'ikirungo cy'umutuku. Wowe ndi kubona ibyo ndi kubona ari ibyo. Wowe ki? Hamwe n'umuhungu wawe sha. Ingoma ni ku biti bya kuro ibiho bye batabibakira mu sarifu. Nawe kubyumva wowe. So ukubikora nyine. Ingoma ni ku biti bya kuro ibiho bye batabibakira mu sarifu. Nawe kubyumva wowe. So ukubikora nyine. Murayujuje mwa. Nezo. Oh, ihoho. Yo. Wait. Ha. Ariko umusosi. Oh, ihoho. Yo. Wait. Ha. Ariko umusosi.